Yes, bano banjye ndabasuhuje cyane mwese mwakoze subscribe kuri Emergency Official. N'ukuri kw'Imana ndabashimiye pe, ndabashimiye cyane bya hatari. Ewana, mbakuriye ingofero. Rero nta kindi kinzanye kuri kamera, ntabwo nkunze ubundi kuzaho cyane, ntabwo nkunze kugaragaraho cyane, ariko rero bitewe n'ukuntu ngenda mbona ukuntu mugenda muba benshi, mbona mugenda mwitabira mukurikirana ibikorwa bya Emergency Official, noneho ndavuze nti rero reka ngerageze nze kuri kamera zimushimire kubw'uruhare rwanyu munyereka cyane kabisa pe. Ntaza kubyihererana, ndavuga nti reka nze mbanze nanjye mbatemo, ewana mbanze mbahe peace, ewana mbanze mbatere big up kabisa. Ubu ngubu tugiye kuzuza abantu 700. Urumva ko 1K turi kujya tuyisatira. Ni iby'igiciro cyane yuko mubikurikira ibyo dukora. Kuri njyewe ndabashimiye cyane, Imana ibahe umugisha. Oh, rero urabona ko twibanze kuri content yigisha ibijyanye no gutwara. Mbo niyo content nabonye nziza kandi n'abafitiye umumaro. Rero mbo kubera rimwe na rimwe umwanya cyangwa se ntabwo ndabona uburyo bwo kujya muri system neza, ariko maybe bizemera. Ni content ijyanye ibyo kwigisha gutwara ibinyabiziga, nibyo nahisemo yuko nzajya mbazanira. Mbo rero ikintu mbasaba, mujye muri comment mumbwire ati courage, mumbwire ati komeza, ibyo ukora biradushimisha, munambwire icyo ngomba guhindura, icyo ngomba kongeramo kugira ngo tuve mu bwiza tujya mu bundi. Rero urubuga ni urwanyu, mwebwe nimumbwire ngo shyiramo iki ngiki. Ewana, ndabemera kandi ndabakunda. Jah bless.